Boneza Nziza, ishema rya Rutsiro, twibuke twiyubaka. Dukuze icyizere cy'ahazaza hazira jenoside, mu ntero imwe tuti. Uyu munsi mu Rwanda hose Abanyarwanda bakomeje ibikorwa byo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Ni umunsi wihariwe wo kuzirikana amateka y'umwijima igihugu cyanyuzemo no guha icyubahiro inzirakarengane zazize Jenoside. No mu murenge wa Boneza, akarere ka Rutsiro, uyu munsi waranzwe n'ibikorwa byo kwibuka byabereye mu mashuri atandukanye. Abanyeshuri, abarimu n'abayobozi bahuriye hamwe mu ituze n'icyubahiro bunamira abazize Jenoside. Ayo mashusho agaragaza uko uyu munsi wagenze. Abanyeshuri bateraniye hamwe bafite umutima wo kwibuka, kuzirikana no guha agaciro amateka y'igihugu cyabo. Hafashwe umwanya wo guceceka bunamira inzirakarengane zazize Jenoside. Ni igikorwa cyarimo amarangamutima menshi, ariko kandi kirangwa n'icyubahiro n'ituze. The Gentleman Emmanuel wumva nk'ibisanzwe, ugutegurira akanakugezaho. Mu maso y'abanyeshuri harimo agahinda, kwibaza, ariko nanone hari icyizere cy'ejo hazaza, icyizere cy'uko amateka mabi atazongera kubaho ukundi. Uyu munsi mu mashuri yo mu murenge wa Boneza, abanyeshuri bahawe umwanya wo gusobanukirwa amateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi. Baganiriye ku byabaye, impamvu zabyo n'amasomo bakwiye kwigiramo. Binyuze mu mivugo, indirimbo n'ibiganiro, urubyiruko rwerekanye uruhare rwarwo mu kubungabunga amateka no kurwanya ingengabitekerezo ya Jenoside. Imbaga nyamwinshi y'Abanyarwanda, dukuze icyizere cy'ahazaza hazira jenoside, mu ntero imwe tuti. Ni ubutumwa bukomeye bwerekana ko urubyiruko rufite ubushake bwo kubaka igihugu cyiza. Kuri uyu munsi kandi, hirya no hino mu bigo bitandukanye byo mu murenge wa Boneza hashyizweho club zishinzwe kurwanya Jenoside. Abarezi n'abayobozi b'amashuri bagize uruhare rukomeye muri ibi bikorwa byabaye uyu munsi. Bashimangiye ko kwigisha amateka ari inkingi y'iterambere rirambye. Tuzagutaka, ntituzagutererana, jenoside ntigasubire. Uyu munsi kandi abayobozi b'amashuri bo mu murenge wa Boneza bageneye abanyeshuri ubutumwa bukomeye. Babibukije ko ari bo Rwanda rw'ejo, kandi ko bafite inshingano yo kurinda amateka no guharanira ko Jenoside itazongera kubaho ukundi. Bavuze ko kwiga neza amateka bibafasha gusobanukirwa aho igihugu cyavuye, bityo bakamenya neza aho kigana. Babashishikarije kwirinda ivangura iryo ari ryo ryose no kurangwa n'indangagaciro z'ubumwe, urukundo n'ubupfura. Never again. Abayobozi b'amashuri bashimangiye ko urubyiruko rukwiye kuba umusemburo w'impinduka nziza mu muryango nyarwanda. Babibukije ko amagambo n'ibikorwa byabo bigira ingaruka ku bandi, bityo bagomba guhitamo kuba intangarugero. Banasabye abanyeshuri gukomeza gusigasira amateka, kuyasangiza abandi no kurwanya uwagerageza kuyapfobya no kuyagoreka. Rwanda we, hora umurayore. Ubuyobozi bw'umurenge wa Boneza nabwo bwageneye ubutumwa abaturage, by'umwihariko urubyiruko. Bwibukije ko kwibuka Jenoside atari igikorwa cyo kureba inyuma gusa, ahubwo ko ari n'inzira yo kubaka ejo hazaza heza. Umurenge wa Boneza washimangiye ko ubumwe bw'Abanyarwanda ari umusingi w'iterambere rirambye, bityo ko buri wese asabwa kurangwa n'ubworoherane, kubahana no gufatanya. Ubuyobozi bw'umurenge wa Boneza bwasabye urubyiruko gukomeza kuba ku isonga ryo kurwanya ingengabitekerezo ya Jenoside. Babibukije ko bafite imbaraga zo guhindura sosiyete no kuyigira nziza kurushaho. Banashimangiye ko amateka ya Jenoside agomba guhora yigishwa, agasobanurwa neza, kugira ngo atazibagirana cyangwa atazongera kubaho. Ubutumwa bwabo bwagarukaga cyane ku gukomeza kubaka u Rwanda ruzira Jenoside, rufite ubumwe n'amahoro arambye, kandi rukiyemeza kurinda igihugu. Kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi si igikorwa cyo kureba inyuma gusa, ahubwo ni urugendo rwo kureba imbere, ni urugendo rwo kwiyubaka no gukomeza kubaka igihugu cyabo. Uyu munsi Boneza ubutumwa bwari bumwe: kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi twiyubaka kandi twubaka ejo hazaza heza. Twese hamwe dufite inshingano yo gukomeza kwiyubaka, kurinda amateka no kubaka igihugu cyacu. Ni inshingano ya buri Munyarwanda. Urubyiruko niyo mizero y'u Rwanda, nirwo rufite inshingano yo gukomeza kubungabunga amahoro n'ubumwe. Twibuke Jenoside yakorewe Abatutsi twiyubaka, twubake u Rwanda ruzira Jenoside.